Mwiriweho neza? Mwiriwe, mwiriwe. None se uyu mupira ugiye kuba uhuza abanyeshuri n'abarimu, urabona ari butsinda? Ibyo ngibyo, ibyo ni ibintu bisanzwe. Ntabwo ikipe yacu ni ikipe yitoje, ni ikipe imeze neza. Urabona abasore banjye ukuntu bameze hariya, byibuze turabakubita ibitego byiza byiza 3-0. Hariya nahabonye umukinnyi witwa Frank, ni umunyeshuri afite imbaraga cyane, sinzi niba muramucika. Uriya mukinnyi witwa Frank, uriya yaranyuze muri iyi kipe yacu, uriya ndamuzi. Hari ukuntu namuhaye umuntu witwa Joel. Joel ni umukinnyi ukomeye, yakinnye mu makipe, muheruka kumugura muri ino minsi. Namukuye mu ikipe hariya muri Tanzania, ndamwizeye, nta kibazo rwose. Hari undi witwa Christophe. Christophe ni mumufate. Christophe buriya arafatwa n'umuntu witwa Alphonse. Alphonse wari umukinnyi witoje, amaze igihe akina mu ikipe ya Espoir hariya, akina no mu Mavubi. Ejo bundi waramwumvise, ejo bundi dukina na Tanzania. Okay, ikipe wayipanze neza? Ikipe imeze neza, nta kibazo. Mujyane ifoto.